ushobora kuri umwe mu bibaza ese ni gute nagiye inzu nziza isa neza imbere n'inyuma ku buryo abansura yaba ari abavandimwe ndetse n'abaturanyi n'inshuti batangazwa n'ubwiza bw'inzu yanjye. Nagira ngo nkubwire muri iki gihe ikintu bita irangi ni ikintu gikomeye cyane. Irangi ryiza rituma inzu nayo isa neza n'ahandi nakurangira ni mu ruganda bita Better Paint. Better Paint ni uruganda rwa Made in Rwanda, rukora amarangi Made in Rwanda. Ahari hose mu gihugu babasha kukugezaho amarangi meza. Aya marangi bakora atandukanye, hari budget margin, veneer sur, weather guard, gross in mer, tiner, master, wood glue, vanish, na automatic paints, ndetse n'ayandi menshi cyane. Urimo kwaba ushaka ndetse n'ibikoresho by'ubwubatsi, bahamagare bagufashe kuri izi nimero ngiye kukubwira. 0788 19 92 0666 0666. Kasubiremo neza, 0788 19 92 0666 0666. Bahamagare gukora free delivery kandi ku giciro cyiza. Aho muri hose ndabashuhuje, mbifurije umunsi mwiza, mbifurije icyumweru cyiza. Turi ku cyumweru ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2024. Turi mu cyumweru cya kabiri, icyumweru twise icyumweru cy'amashimwe. Ni ijambo irimfasha ry'umunsi, muri kumwe na evangeliste Mutabaruka Fulgence. Uyu munsi wa none turasoma Zaburi ijana na 16 umurongo wa mbere tugeze ku wa kane, kandi iki ni cyo cyumweru tugiye gusosa cy'amashimwe tuzinjiye mu kindi cyumweru. Turasoma ijambo ry'Imana avuga ngo ijana 16 umurongo wa mbere kugeza ku wa kane, avuga ngo nkurira Uwiteka kuko yanyumvise ijwi ryanjye no kwinginga kwanjye, kuko yantegeye ugutwi, icyo gituma nzajya mwambaza nkiriho. Ingoyi z'urupfu zanteye hagati, uburibwe bw'ikuzimu bwaramfashe, ngira ibyago n'umubabaro, maze nambaye izina ry'Uwiteka nti Uwiteka ndakwingize kiza ubugingo bwanjye. Haleluya. Imana yacu irakomeye, Imana yacu irahambaye. Muri umwaka watambutse Imana yagiye iturinda muri byinshi, ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Imana yagiye iduhagararaho, Imana guhagazeho, ikurinda ibyakurwanyaga, ibyo wereshejwe amaso n'ibyo utigeze umenya, ariko ibyinshi muri byo n'ibyo utazi. Reka nongere mbivuge yuko Imana ibikomeye ari ibyo yakumiriye, ibikomeye ni ibyo yimiriye, bitigeze bigira ububasha ku buzima bwawe. Reka nongere mbabwire indi mvugo nayo yaramfashije. Umusore umwe yigeze kuba akora muri kampani ikomeye, ahembwa amafaranga menshi, ntabwo ari makeya. Yahembwaga 800,000 by'idolari, iyo yashyize mu manyarwanda ahinduka hafi miliyoni 10,200,000 mu mafaranga y'u Rwanda muri iyi minsi ya none. Hanyuma abantu baje kumugirira ishyari, rero batekereza uburyo bazamuvana kuri aka kazi bakakajyaho, ibipangu irapangu bintu barabinoza. Nibwo baje kumutega umukobwa, bamutega umukobwa amwikundishaho rwose, bakora ibishoboka byose. Barangije bashaka uburyo rwose umukobwa azabana n'uyu musore, barangije nuko bamushyiramo n'amafaranga, ariko amafaranga babushyizemo ntacyo byari batwaye. Baravuga batuko biri kose, amafaranga dusize muri ubu bukwe nitugera muri aka kazi k'uyu musore arimo mu kwezi kumwe cyangwa abiri, amafaranga tuzatumaze kuyagaruza, hanyuma ubundi tubeho neza turyoshye. Hanyuma icyaje kubaho rero, bakora ubukwe rwose ku munsi w'ubukwe. Ariko icyo nakwibutsa ni uko umugeni ntiyamukundaga na rimwe, habe n'ukuntu arukeye yari afite, ahubwo ari kuri misiyo yari afite yari yarahawe, ndetse habe n'amafaranga rwose atari makeya. Hanyuma ku munsi rero bari bagiye gukora ubukwe, bari muri resepusiyo, haza kuza kuba umushyitsi, haba umutingito. Hanyuma wa mutingito abantu bose barirukanka barahunga, umusore n'umugeni nabo barirukanka. Mu gusohoka urukuta ruhita rugwira wa mukobwa, bitewe no kwikanga aragenda ajya muri koma amarayo iminsi. Nyuma y'iminsi itatu rero umusore nawe kampani yakoragamo baje gusezerera abakozi bose, barabirukana
ariko hayangije hitabwa ahabwa imperekeza y'amafaranga atari makeye. Ariko bitewe na konegisiyo umusore yari afite, bitewe na konegisiyo umusore yari afite yari yarubatse, ahita agira amahirwe yo kongera kubona kandi kazi karuta ka kandi yari afite. Hanyuma ubundi umusore ahita agenda akomereza muri ka kazi kandi yahawe. Nyuma y'iminsi mike cyane rero umukobwa yaje gukira, ariko uwo munsi yakize umusore bihura n'uko ahawe amahirwe yo ya misiyo yo kujya gukorera mu kindi gihugu kindi cyo hanze. Hanyuma ubundi umusore ahita ajya gukora mu gihugu kindi nk'uko arahaye misiyo yo kujya muri icyo gihugu cyo kujya gukorerayo. Hanyuma aragenda amara y'iminsi. Muri iyo minsi rero uyu mugeni yaje cyangwa se uyu mukobwa yaje kuba ari mu kabari na ba bandi bari bamuhaye mission. Hanyuma baranywa barasinda, barangije barigamba, hanyuma mukuza kwigamba bigamba hari umusore wundi bari aho ngaho w'inshuti ye, wa musore bashakaga kugirira nabi, bashakaga kwica, bashaka kwica kugira ngo bahite bagira amahirwe yo kwinjira muri ka kazi ka wa wundi nk'uko byari byapanzwe neza byanogejwe rwose. Hanyuma bigamba uburyo ibintu byose byari byateguwe. Hanyuma ubundi umusore ahita amenya yuko burya ntirwari urukundo, burya imigambi yari yanogejwe yo kwicwa. Haleluya. Twasomye ijambo ry'Imana tubwira ngo nkunda Uwiteka kuko yanyumvise ijwi ryanjye n'ukwinginga kwanjye, kuko yantegeye ugutwi nicyo gituma nzajya mwambaza nyiriho. Ingoyi z'urupfu zanteye hagati, uburibwe bw'ikuzimu bwaramfashe, ngira ibyago n'umubabaro, maze nambaye izina ry'Uwiteka nti Uwiteka nakwinginze kiza ubugingo bwanjye. Imana yagiye turengera, Imana yagiye kurengera uyu musore, Imana imukize icyo uyu musore, Imana imurengera icyo. Nyamara uwo mugeni bari kugera mu rugo nyuma y'iminsi itatu agahita amwica, nyuma y'iminsi itatu agahita amurangiza, hanyuma agahita amwinjira muri ka kazi ke, hanyuma ubundi bakaryoha ntacyo byari bibabwiye. Ariko Imana ibuzamo iyo migambi, umusore iterambere rye rirakomeza, Imana ikomeza kumugirira neza. Reka nkubwire ngo muri byinshi Imana yakurengeye, ni byinshi birahari ibyo uzi n'ibyo utazi, kandi izakomeza kukurengera. Reka dusenge Imana. Turasenze kandi tugushimiye ko wagiye uturengera muri byinshi bitandukanye, warengeye mwene Data, umugirira neza, uramurinda. Komeza ugaragaze imbabazi zawe, komeza ugaragaze ikibare cyawe n'imirimo yawe, ubwiza bwawe komeza ubugaragare mu izina rya Yesu. Urengere mwene Data, umugirire neza, nanjye mbe hafi mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibarinde, Imana igere neza, ndabakunda. Shalom.